Yes, nk'ibisanzwe nongeye kuguha ikaze wowe ukurikiye Nzovu 250, nkubwira yuko ngewe uri kuguha ikaze banyita Musa. Imbere ya kamera urahabona abasore. Mbere yo kugira ngo ujye kuba umukwaferi, ubuzima wari ubayemo, ese warize, ntiwize? Ya, ubwo bize kutugeza kuri iyo ntego yo kugira ngo ugere ku bukwaferi no kugera aho ugeze ubu. Ok, ubuzima bwo nari mbayemo ntago bwari Abamotari mupfana iki na capati n'ibishyimbo? Ni irihe sano riri hagati aho? Umva nkubwire, capati n'ibishyimbo, iyo ubifashe mu gitondo, umva, oya, wiseka, iyo ufashe capati n'ibishyimbo mu gitondo, ni ibigufata mu nda, urumva? Umva se, oya, wimvanga. Ndi kukumva. Mu buryo bwo kugira ngo ukore akazi kawe utongeye gusonza vuba, sibyo? Yego. Ibyo rero ni ibiza rero bikakunganira ku gifu cyawe, bikagufata mu gifu, bikagufasha kutongera gusonza nyine vuba vuba. Si uko tubirya ngo wenda ngo hari ikindi wenda biri butumarire, cyangwa se hari intungamubiri zindi turi bukuremo, ntazo. None se mu by'ukuri ni uko amafaranga aba yabuze, cyangwa se kubera iki mujya kurya utwo tuntu twa makeya? Oya, si uko amafaranga aba yabuze, amafaranga aba ahari ku mumotari. Ahubwo ni ubugombe. Oya, ntabwo twabyita Hari ubugombe. Ntabwo yakugurira waguha, kandi nimwe buri kanya mamu de pasi. Ahubwo mumbarizo uwo mu Reka papa nongere wacu. mubaze ikindi kibazo. Abamotari mukura he confidence ko muba mutwaye ikinyabiziga kigira amapine abiri? Mukura he confidence yo guca hagati ya Actros na bya bindi bikururana? Izo confidence muzikura he zo gucamo hariya hagati? Motari rero, moto dutwara Kankwibariza, iyo ubonye nk'umumotari, hari impanuka wigeze ubona gutyo uyibona amaso yawe utwaye? Sha, iyo narayibonye. Aha, nk'iyo Iteye ite? uyibonye- Yari iteye ite iyo mpanuka? Ni ukuvuga ngo hari umushoferi wari utwaye imodoka. Amafaranga udakora se? Aha. Uzakunda amafaranga udakora? Urayakunda nyine. Kutisi ntuse ubwo ukunda amafaranga udakora gute, utazi kuyakorera? Abantu b'i Rusizi rero, ibyo bintu koko nibyo, koko ni ibyanyu? Ah, Ngo gusa ahantu ngo inyama ngo nuko yaba ari iteye itapfa kuba ngasura arizi. Rituma abamotari batanga nimero zitababaruyeho se? Igitsina gore byongereho. Ah, aya wenda ntabwo nabasha kurisobanukirwa neza, ariko wasanga baba bari gukora bya bindi twita ubwizigame, hari Bakizigama. kwa kohereza amafaranga kuri nimero runaka wenda. Yes, nk'ibisanzwe nongeye kuguha ikaze wowe ukurikiye Nzovu 250, nkubwira yuko ngewe uri kuguha ikaze banyita Musa. Imbere ya kamera urahabona abasore babiri harimo, ariko ngira ngo umwe ni umupapa, baraza kutwibwira. Mu nyemerere rero nangire mbaha ikaze muri kino kiganiro. Aya, ubundi ikintu cyitwa, iyo bavuze umupapa, nyine bahita nabo babibona. Ubundi nta mumotari ujya uba umupapa. Njye ni njye mupapa rata bari kubabwira. Yewe nitwa Papa Baraka, nkitwa amazina yanjye, noneho nkitwa Munyaneza Gilbert n'andi n'andi n'andi. Yose. We bakwita nde? Ah, okay, njye amazina yanjye Nizeyimana Boringo, hari umurimo w'umumotari. Ya ndirimbo ya Boringo. Ariko Akora uburimo bw'umumotari. Okay, kamvuga Ufite abana umwuga. se? Oya, nta mwana, ndacyari umusore. Hari ahantu umusore bavuga yuko ni ingaragu itigaragura mu byaha. Oya, ni ingaramakirambi. Oya, ntabwo ndi ingaramakirambi. Oya. Ubwo ingaramakirambi ubwo ni ukuvuga ngo Nyine ni uri ingaramaki, ese wari Ni washaka? ingaragu itigaragura mu byaha, niko babivuga. Yego, rata. Nta bindi. Uze kubona yiyogoshesheje kuriya yakagize nk'abaporoso ngo ugire ngo arakijijwe. Icyo kintu cyo tubanze utaza kuvuga ngo ni iki, ni ingaragu itigaragura? Ni ingaragu itigaragura mu byaha. Mu byaha cyangwa mu byana? Oya, mu byaha. Oya, oya, oya. Ah, Ariko iyi nyogosho nize kugushuka, iyi ngiyi iziho abadeperi, ba bantu bakijijwe, ariko hari n'abo tujya ducakirana mu ma 9:00 z'ijoro. Aha, oya, icyiza arahari, wamuha akivuga nyine, biroroshye. Ese warakijijwe muri make? Yeah, gusa ntago njye nkijijwe wenda ku rwego Byana arabishwanya fata hano rata. Oya, nanone Nta mumotari. Ah, buretse Oya, buretse kuvanga ibintu. Wimvanga rwose. Nyine vuga. Ah, yego, benshi bavuga ko abamotari rwose barya ibyana pe, sibyo? No muri comment bazatubwire. Ariko ntabwo ari twese. Ese ubona biterwa n'iki? Wasanga moto iba yabashyuhije nyine baka Ariko ikibazo mfite, ngo hariya ngo imbere ngo muba mwashyize ngo gahunda, ngo hari ukuntu ngo buriya ngo umumotari ngo ajya kuyivaho rwose byanze, ngo niyo mpamvu muri abakiriya bamwe ngo muri abakiriya ba bantu bacu. Aya. We nkawe noneho ubizobereyemo, tubwize ukuri, ca n'impaka, wenda abantu batazaba bavuga ngo ni umubiri, ni ibiki n'ibiki. Wa mungana, umuntu utwara moto, kubera iki iryo kosa rikunda kugaragara? Ni ukuvuga ngo umuntu utwara moto, ubundi ikintu nk'icyo ngicyo ubundi kiba gisanzwe kinamurimo. Ntabwo aba ari ikintu kiba gitewe na moto cyangwa se moto yamushyuhije, ubwiwe kiba kimurimo, kiba gisanzwe kimurimo. Ahubwo wenda aho aba ageze, reka tuvuge ko aba afite ubushobozi noneho cyangwa se bwo kuba afite ubwo buceri bwo kuba yarya ibyo byana cyangwa se abo bana cyangwa se ba bandi tuzi tu, aba yabonye noneho bwa bushobozi. Musagere, reka mpite mubaze. Abamotari mupfana iki na capati n'ibishyimbo? Ni irihe sano riri hagati aho? Capati n'ibishyimbo, iyo ubifashe mu gitondo, umva, oya, wiseka, iyo ufashe capati n'ibishyimbo mu gitondo, ni ibigufata mu nda, urumva? Umva se, oya, wimvanga. Ndi kukumva. Mu buryo bwo kugira ngo ukore akazi kawe utongeye gusonza vuba, sibyo? Yego. Ibyo rero ni ibiza rero bikakunganira ku gifu cyawe, bikagufata mu gifu, bikagufasha kutongera gusonza nyine vuba vuba. Si uko tubirya ngo wenda ngo hari ikindi wenda biri butumarire cyangwa se hari intungamubiri zindi turi bukuremo, ntazo. None se mu by'ukuri ni uko amafaranga aba yabuze, cyangwa se kubera iki mujya kurya utwo tuntu twa makeya? Oya, si uko amafaranga aba yabuze, amafaranga aba ahari ku mumotari. Ahubwo ni ubugona? Oya, ntabwo twabyita Ntari ubugona. Ntabwo yakugurira moto, ntabwo wagura ari nimwe buri kanya mamu de pasi. Ahubwo mumbarizo uwo mu Byereka papa nongere wacu. mubaze ikindi kibazo. Abamotari mukura he confidence ko muba mutwaye ikinyabiziga kigira amapine abiri? Mukura he confidence yo guca hagati ya Actros na bya bindi bikururana izo?